Nari umwana wari uhari. Ubundi Cameraman, vana ibyo bikoresho mu nzira, man. Uwo mwana ubwanjye wamubuze. Vana ibyo bikoresho mu nzira. Ubwo nese ubundi wamuretsa? Umva sha, umva sha, reka buriya rero utarakubitwa n'umugabo utarisagira ngo wari wakubitwa n'umugabo. Wandetse uwo mugore. Kadukemura Byose ibintu niwe wabiteye. Kadukemura ibintu. Byose niwe wabiteye. Kadukemura ibintu. Nkomeretse imyenda yanjye nigendere. Byose niwe wabiteye. Ntayo. Kamera sikaze kuri Mugisha TV Show. Ikibazo cyari kituzanye aha ngaha ni umuntu uduhamagaye ko hashobora kuba harimo harabera ibibazo runaka abantu nyine abasore babiri barimo barapfa umukobwa. Twahita abakunzi bacu ba Mugisha TV Show, mwakora subscribe maze tukabaha ibintu byiza cyane muzakunda. Tukaba twazamutse batubwiye ko ari aho ruguru bari baturangiye. Ndakeka ino mihanda atari ubwa mbere muyibonye, ndabona ari mu ngo ni i Nyamirambo. Mwazamuka cameraman, ngwino tugende turebe ukuntu bimeze. Abakunzi bacu mudukurikiye n'abaza mujye mukora subscribe, mwaza tukagenda nyine tukareba uko bimeze. Ko byitaye ndabona ahantu sinzi ukuntu hameze, nimba ari mu tuyira twaho hirya batubwiye. Hameze nabi gusa. Dore ngaha ni aha ngaha batubwiye ko turi bukate ahantu mu kayira tukazamuka mu ngo zitambitse. Ni aha ngaha cameraman, banguka tugende. Ndabona izi ngo ndabona zicangaye, ndabona naho hakizamuka, ko ndakeka ari aha ngaha yatubwiye. Ni aha ngaha, reka dukomeze turebe. Cameraman banguka, nahita kubona cameraman. Cameraman uze gake gake turebe, uze gake gake. Banguka gake gake, banguka, banguka. Gake gake, banguka gake gake. Yewe ndashaka ko Ntabwo we. Yemwe. Ariko byemeruka ko Bite byawe, bite byawe, bite byawe. Weshye ngaho urenga aha ngaha nkwereke. Oya buretse ndaharenganye, ndaharenganye. Mwe muretse mbabazi, mwe muretse mbabazi. Njye ibintu mvuga ndi. Oya, Oya muretse mushi, mbabazi, mwe muretse. reka nkubwire. Mufite ikihe kibazo se? Oya buretse nawe buretse. Ariko Mufite ikihe kibazo? Wamugenga. We mushi, Buretse, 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 Eh. buretse. Mufite ikihe kibazo ubundi? Njye mwana, uyu mutipe urabona aha ngaha ni geto yiwanjye. Ndabibona. Ukumva? Ndashaka ahubwo mbarize umuginga arashaka iki ngiki. Ariko nubwo ari gato yiwe, hano harimo umugore Nawe wanjye. umugore wawe. Urabizi neza ko Mwarashakanye se? Noneho yari arimo aramugira, yari arimo nyine agira nyine Harimo umugore wanjye. Umugore wawe witwa nde? Witwa nde? Ariko mushi, ubundi komera ukagiye nawe tutwaye turi. Ariko bakagenda kwiyamira nkwiyamira, uri kunyumva? Umva mwana. Oya mwana, ibyo ntabwo. Oya, oya, ibyo ngibyo ntabwo birimo, ibyo ngibyo ntabwo birimo, ibyo ntabwo birimo. Umva mwana. Oya none se abantu b'abagabo musigaye mupfa umukobwa? Mwana. Abantu b'abagabo musigaye mupfa umukobwa? Byaba byiza. Niko. Sha mwana igere. Ndayavuna bro. Mushi kandi ngenda. Nyamara ndayavuna. Abantu b'umugabo musigaye mupfa umukobwa. Nyamara ndayavuna. Nyamara ngenda ndayavuna. Nyamara ngenda ndayavuna. Nyamara ndayavuna. Umva mwana. Cameraman, ndabona ari danger. Ntabwo inzira mu nzu mwana. Mushi. Njye ntabwo. Gere kandi turasereye. Ntabwo inzira mu nzu mwana. Ngenda hindira sha. Abantu b'abagabo rero kubikiranuza usanga bigoranye. Cameraman, murimo murapfa umukobwa. None se mureke mbabazi, mureke mbabazi, uwo mukobwa arimo mwaho mu nzu? Arimo aramaze sha. None se abantu b'abagabo mupfa umukobwa, mupfa umukobwa? Aramaze. Nese udapfuye. Aramaze sha. Udapfuye ubundi abagabo ikintu bapfa. Yagutwariye chérie, yagutwariye chérie. Ubundi abagabo ikintu baba bagomba niba atari inzoga ni umugore cyangwa amafaranga. Rero turimo turapfa umugore. None se wowe Umva se mwana. Mu nzu nyine mwe none se ko yambaye n'isume, yambaye n'isume, ndabona yari arimo arakurira umwana. Ko wayobye mwana. Kristi. Nyamara wayobye bro. Arimo. Hey, wayobye. Arimo se urabizi neza cyangwa baragushutse? Baragushutse. Wayobye mwana. Kristi gusohoka aho ngaho. Cameraman, wa mukobwa arimo. Ntawe uzinga igitenge. Ndaje nkizinge ngo. Murimo murapfa n'umukobwa, wasanga atanabakunda mwese, ariko ndabona wowe umaze Sohoka aho ngaho bisobanure. Umva sha. Sohoka aho ngaho bisobanure. Ni chérie wawe yaguciye inyuma, urabibona. Ni chérie wanjye ahubwo ko ari umugore wanjye. Ni umugore wanjye. Waretse mwica umuntu ubundi. Njyewe kamubwire. Bari baranyishe. Kamubwire. Waretse mwica umuntu. Gukiranura ibintu by'ibigabo bingana uku biba ari danger, cameraman. Habaye iki wowe? Buriya ndibazanye cameraman, ivana kamera hano. Oya. Imana, ivana kamera hano. Tumenere ibikoresho. Nimuhagarare, muhagarare babone, nimuhagarare babone. Cameraman, uhunge batatumenera ibikoresho. Bazanye kamera hano mwana. Uraza. Muhagarare. Cameraman, jya uhunga batatumenera ibikoresho. Ni wowe nyiri Oya kamera. mureke. Ni wowe nyiri kamera. Cameraman, uhunga batatumenera ibikoresho. Oya mureke, mureke, mureke. Cameraman, byagoranye. Abikoze mureke ahubwo jyewe. Ubundi uyu muginga. Ariko sha, ubundi mwazanye mwembi. Cameraman, hunga batakutumenera ibikoresho. Mwazanye mwembi sha. Ariko ubundi muratse iki? Mwazanye mbitendekaho sha. Mwazanye mwembi Cameraman. bimenye. Cameraman, hunga niyo kamera. Muri se njyewe. Cameraman, junga niyo kamera. Nyuma yo kuntwara umugore urashaka no Baguciye inyuma. Wazanye kiriya gikamera. Wewe waciye inyuma sheri wawe. Waciye inyuma sheri wawe, birumvikana. Baci ngwino ujya gukiza abagabo bawe. Ngwino ujya gukiza abagabo bawe. Ngwino ujya gukiza abagabo bawe. Muri gupfa iki? Umukobwa yabaretse mwese muri gupfa iki? Muri gupfa iki? Hatureka Muri gupfa iki? Muri gupfa iki? Cameraman, junganiza ibyo bikoresho byacu batabigira. Urabona ibintu uri kunkorera. Kugira cameraman, junganira iyo kamera. Shara, urabona ibintu uri kunkorera. Mani, wavanye iyo kamera hano mani. Cameraman, kunga hunga cameraman. Muri gupfa iki abantu b'abagabo mupfa ubusa? Okay, ngaho nimurekere aho basi. Babwire barekere aho ngaho, bari kuba basi bari gupfa. Akagabo kangana gutya mani. Araramuka ndekuye. Naramuka ndekuye. Njyewe reka nkwereke. Amaze nyine kukugira sheri wawe ni Njyewe mfite mukuru wanjye w'umusirikare. Buretse urebe ko mutaza kubona. Ngagira iki? Ngagira iki? Mukuru wawe w'imbwa. Ngagira iki? Wenda kujya kuzana kamera. Oya, ngagira iki? Cameraman, cameraman haje n'inkoni, cameraman. Cameraman haje n'inkoni. Isi yose babone. Babwire bagutwa. Kamera hano mani. Cameraman, hunga niyo kamera batayimena man. Hunga niyo kamera, cameraman. Niko muri gupfa iki? Abantu b'abagabo mupfa umukobwa. Cameraman, hunga batamena iyo. Cameraman, hunga batamena iyo kamera. Cameraman, hunga batamena iyo kamera man. Hunga batamena iyo kamera. Ndabona ari danger, abakobwa basigaye barabaye amadolari. Abantu b'abagabo ahubwo dore bari gushwana. Oya, hagarara. Shara, hagarara isi kubone. Hagarara isi kubone. Nahagarara isi mubone. Nahagarara isi mubone. Ariko sha. Nahagarara isi mubone. Mureke. Cameraman, hunga nizo kamera batazimena. Umunyamakuru w'abandi. Hagarara. Reka umunyamakuru w'abandi. Niko bari gupfa iki? Bari kubona ibintu uri kunkorera. Nanjye tubonane. Uri kubona ibintu uri kunkorera, Kristi. Biragaragara ko baguciye inyuma. Ntabwo wava ku izima. Ntabwo uri kubona umunyamakuru. Ndi kubibona. Ntabwo ubona ibintu bari kunkorera. Njye na mo bebe mo. Niko none se komera witereteshere we bakaba. Ntabwo ubona ibintu biri kunkorera je. Ngaho nimurekere aho, murekere aho. Cameraman, ndabona ari danger, byagoranye cyane. Byagoranye. Ngaho nimurekere aho. Umva se, muri gupfa ubusa mani, muri gupfa ubusa. Muri gupfa ubusa mani. Murekere aho, ngaho murekere aho. Babwire barekere aho, ni abagabo bawe, genda ubakize. Genda ubakize, ni abagabo bawe. Ngaho nimurekere aho. Kiza abagabo bawe. Ngaho nyine Kiza nimurekere abagabo aho. bawe. Mwatuje, mwatuje. Oya, bakize, kiza abagabo bawe. Uzagire gutyo unzanire indi itari iyanjye. Amaze iminsi ubwo se mukundanye igihe kingana iki? Mwamukundanye igihe kingana iki n'umuhungu? Ese papa uramuzi cyangwa se uramuzi? Oya, Ubundi mukundanye reba igihe muri kingana kamera bakubone. Mukundanye igihe kingana iki Mani, wavanye n'umuhungu? icyo gikamera hano. Cameraman, hunga batatumenera cameraman. Mukundanye igihe kingana iki? Mani, mwarekeye aho. Se abantu b'abagabo barimo baragupfa koko. Wabakije, kiza abagabo bawe. Oya, kiza abagabo bawe. Ry'urukundo mureke. Kiza abagabo bawe. Cameraman, Ijambo rimwe ry'urukundo. Njye ntabwo ngusaba imbabazi. batayimena man. Ntabwo ngusaba imbabazi. Okay. Se ubundi reka nkubaze. Murekure mubazeho gato. Kare we muri karitsiye basigaye atantinya mani, buretse gato. Cameraman, hunga batatumenera cameraman. Manuka nawe. Hunga batatumenera ibikoresho cameraman. Hunga batatumenera ibikoresho man. Ninakuzanye hano. Cameraman, hunga batatumenera ibikoresho. Se ko man ushaka kwica umuntu man. Banza unyumve, banza unyumve, banza unyumve. Mwamukundanye igihe kingana iki? Mwamukundanye igihe kingana iki n'umuhungu? Imyaka 2. Mukundanye imyaka 2. None wamuciye inyuma mukundanye imyaka 2. Ese njye wafashe muca inyuma. Ngo ntago ari kuguca inyuma. Nese nimutanciye inyuma uno musore arimo arampuriye. None Musigiye ko twari Ariko Wowe urabyemera ko wamuciye inyuma ra? Urabyemera ko wamuciye inyuma? namuciye inyuma se musanze hejuru. Ngo bari kumwe, muri kumwe rero mu buzima. Simwe muri kumwe. Wabihamya ko Nese uri rugumaze ngo Ariko sha- urambaza ngo bari kumwe. Abanyamakuru twaragowe nuko nyine bijya bigenda. Niko oya wirakara, kiza abagabo, genda ukize abagabo bawe. Yo ukize abagabo Urimo bawe. urafataho, urimo urafataho, Oya urimo urafataho. dore mwasize ibintu byose mwakindaritse. Mani, njye nifasha batanu ndi umwe mani. Njye nifasha batanu ndi umwe. Muri oya Njye nifasha, umva. Umva sha. Cameraman, cameraman, cameraman. Njyewe kamba narababwiye. Cameraman, cameraman, jyana ibyo bikoresho batabimena. Jyana ibyo bikoresho batabimena. Ngwino twongere tuzamuke buhoro buhoro. Ngwino tuzamuke buhoro buhoro. Tuzamuke turebe uko bimeze. Babuke cameraman. Babuke. Abakobwa babaye amadolari. Abantu b'abasore babiri basigaye bapfa umukobwa. Arangije. Ngo ntabwo uruvamo. Yamutwe Ntabwo uruvamo. agize iki? Arangije. Ngo ntabwo uruvamo. Cameraman, jyana ibyo bikoresho batatumena ibikoresho man. Uranyukira. Uranyukiriye. Uranyibikiriye. Murekere aho. Okay. Murekurane man, murekurane. Murekurane. Mukunda igihe kingana iki? Mukunda uriya mukobwa mukunda igihe kingana iki? Nta cyo mufite ngo ntize. Oya, ibyo ngibyo ni ibintu bibi. Mukunda igihe kingana iki? Murekere aho, okay, murekere aho. Niko muri gufa umukobwa muri abantu bangahe? Muri gufa umukobwa muri abantu babiri. Mani, mwarekeye aho. Kiza abagabo bawe. Kiza abagabo bawe. Oya, kiza abagabo bawe. Kiza abagabo bawe. Mwarekeye aho. Kamerama. Kamerama. Jyana ibyo bikoresho kamerama. Jyana bitatu mini byacu muri twongeye tugende. Ndayafata ubundi ngenda kubwa amakuru nzayafata paka. Abantu b'abasore basigaye bapfa umukobwa umwe. Ngwino tugende kamerama. Nagarutse mumurekure. Niko Mani, ubundi bano batipe barasaze. Wowe usigaye none se kuki uteranya abahungu babiri? Ninde nateranyije se? Kandi ubona bari gupfa wowe. Mumbariza Ese ubundi abantu b'abagabo bapfa Umuntu umukobwa mukunda hajya wamwe mukunda imyaka ingahe? mukundanye imyaka. Ibaze imyaka ibiri. Ubundi niki cyakuzanye? Kamerama ahubwo batatu bene ibikoresho. Ubundi niki cyakuzanye? Yesu. Umva mana, ariko ubundi uzi ko ari mwe musigaye muri karitsiye mutaninda mwenyine. Oya. Uzi ko ari mwe mwenyine musigaye mana. Usigaye utwara, niyo mpamvu batagutinya, usigaye utwara abagore b'abandi. Usigaye utwara abagore b'abandi. N'uyu ndaje. Kamerama jyana ibikoresho byawe. Mani, murekere. Mbwira ijambo rimwe ry'urukundo mbireke. Okay, ndagukunda ngaho rekera. Ibyo byonyine gusa se. Uramukunda. Oya, Uriya mumara imyaka ibiri bamwanze. Uriya mumara imyaka ibiri bamwanze. Ndagukunda. Okay, ngaho nimureke tuganire. Shari uramukunda hejuru y'amafaranga amaze kuguha. Wamuhaye n'amafaranga. Amafaranga yose mpembwe niwe nyahereza. Kamerama ushaka gusanga mwishyurira n'inzu bakaba bari gushwana bene kano Okay, ngaho kageni. nimureke aho tuganire. Ushaka usanga mwishyura inzu bakaba bari gushwana bene kano kageni. Abakobwa b'iki gihe bose basigaye bakura. Murekurane. Ibintu Aka kagabo ngiye ngomba kukifasha. Ugomba kugira iki? Kukifasha. Mani, ibintu rwose ntabwo Byagoranye ngaho kamerama. nimurekere aho. Kiza abagabo bawe. Kiza abagabo bawe cyangwa bica. Kiza abagabo bawe. Nge. Oya, bakize ni abagabo bawe do. Nge fata nk'igitara. Rero nagufashe nkujyana mu rugo kukwerekana. None urebe. Waranamwerekanye none. Naranamwerekanye. Yewe yaranakwerekanye. Yaranakwerekanye. Ndagukubita nanaruhuka. Murekure. Ndagukubita nanaruhuka. Kiza abagabo bawe, kiza abagabo bawe, kiza abagabo bawe ntabwo nshaka kwishora. Nanaruhuka. Ndeka nitahize. Mwebwe mukiranure ibintu by'abasheri banyu. Kiza abagabo bawe, kiza abagabo bawe. Nanaruhuka. Kiza abagabo bawe. Ndeka nigendere. Ngaho basi. Mama, byagoranye ndabona gukemura ibibazo bya bano bantu ni Oya, utarakosoka utarajya inkweto zabaye impuzu kamara. Waretse, Mani. Nakubwiye ijambo. Mani, wowe tutari kwiteza abantu waretse. Abantu. Muri kugira iki? Abantu. Muri kugira iki? Muri kwiteza abantu. Mani, mva imbere nawe. Ariko so ubundi N'umukobwa ushaka kumubita. Muri kwiteza abantu. Ubundi wowe wageze aho ute? Kamerama ahungana ibyo bikoresho. Kamerama ahungana ibyo bikoresho. Mani, mwaretse. Kamerama jyana iyo kamera batayimena. Kamerama jyana iyo kamera, kamerama. Kamerama jyana. Kamerama baransigaranye. Mani, mwaretse, mwaretse aho. Kiza abagabo bawe, kiza abagabo bawe. Byose niwe wabiteye. Niwe yabiteye. Byose niwe yabiteye. Niwe yabiteye. Mushinga uri. Niwe yabiteye. Oya, ntago narekera. Basi mureke. Kiza abagabo bawe. Njye narakubwiye ngo Iki? Nakupenda sana. Umubwiye ngaki? Mie namupenda sana. Umpenda sana. Namupenda. Kiza abagabo bawe nta ruhare dufite twese ngo kibakize. Kiza abagabo bawe. ngo nzemera nkuzire. None ubona koko ngiye kukuzira. Uzamuzira. Uzemera ngo ugire iki? Njye nzemera muzire. Numvise ngo wari waranamwerekanye n'iwanyu. Wakwica kintu cya. Ariko Kamerama jyana ibyo bikoresho. Jyana ibyo bikoresho ndabona byagoranye kamerama. nta n'agahenge guha. Ndagukubita ngutere nta n'agahenge guha. Wihagarariye. Kiza abagabo bawe. Genda ukize abagabo bawe. Kiza abagabo bawe niwe baba wabateranyije. Ngaho basi nimureke. Kiza abagabo bawe. Nagufashe Kiza abagabo bawe. nk'igitara. Icyo nzi cyo. Hasi ubundi basigaye bagupfa wabakije abagabo bawe. Wihagarariye. Barinze kumwica reba kuntu barinze kumera wakije abagabo bawe. Mani, uzi ko wamuciye n'ibisebe. Mani, uzi ko kwihanira bitemewe. Umva we. Ngaho munyina Ahubwo mureke. nzanira akadobo n'ijosi rikure. Ubwo azana iki? Ngo sindi seriye ma. Oya. Mani, mwaretse. Mani, wavanye kamera hano. Kamerama jyana ibyo bikoresho ma. Jyana ibyo bikoresho kamerama. Kamerama jyana ibyo bikoresho ma. Okay, ngo mureke twumvikane. Kiza abagabo bawe twebwe nta ruhare dufite. Hamwe hamwe. Nakiza abagabo bawe. Urongera urwane nanjye wowe. Kiza abagabo Hari bawe. icyo utarabona se mwa. Kiza abagabo bawe. Kamerama urabona ko byagoranye aha ngaha nyine kiza abagabo bawe. Mbanze Ako Mani, ninde wazanye kamera hano? Oya, kiza Mani, abagabo mvana bawe. kamera aho Kamerama uhungane iyo kamera batayimena. Kanze mbanze Kiza funge abagabo neza. bawe. Ubundi abagabo umugabo utarakubitwa. kumugira amahane. Noneho wanyangiye ko ndi mugabo. Ava utarengaho. Wanamwishyuriye n'inzu, none arakubwira uko nkuko. Udatera indi. Reka nigire kunywa amazi. Amazi. Reka nigire kunywa Aha robine wowe. Amayi we kamerama ashaka kumuniga noneho. Aha robine wowe. Niko uremeye umwishyurira inzu none reba ibintu ari Njye kugukora. nagiye no kumwerekana mu rugo. Waramwerekanye. Njye naramwerekanye. None mara guca inyuma. Bino bintu nta nubwo nanjye buriya byababaza pe, byababaza ahubwo mama wanjye. Mama wawe byamubabaza, yari yaramwerekanye. Cameraman ibaza kujya kwerekana umukobwa bikarangira guciye inyuma. Wakubitwa n'umugabo utariswe ubundi. Waraze bajya kwinywera amazi wa mugabo. Amazi. Iyo amazi. Dore n'umukobwa yigendeye, umukobwa mwe muri gupfa yagiye. Uranywa na nzoga. Umukobwa yagiye mwe muri gupfa. Namubwiye ko ndamukubita nta nagahenge. Dore mubanze mukajya kumureba hariya. Ariko ubundi wewe cameraman ajyana ibyo bikoresho mwa. Dore umukobwa muri gupfa yagiye. Cameraman ndabona byagoranye pe. Ujye uyagendana. Jya uyazigame mu gifu kuko nta mwanya wo kuyanywa nzaguha. Dore umukobwa, reka njya kwirebera umukobwa. Ariko sha Cameraman ngwino tugende. Genda kubwa ngo amakuru nzayafata. Cameraman wa mukobwa yihebye. Muri gupfa iki? Ntago wangenda. Dore wa mukobwa yarakaye dore. Mwe mukabanza mukakiranura ibyanyu. Umwana wanjye. Kumwana wanjye. Ibyanyu. Niko. Dore umukobwa dore nagira ikibazo arahanga murabibona. Buretse gato. Cameraman bitugweho da, ndabona umukobwa dore n'ibiki byose. Oh. Cameraman bose baratandukanye. Dore wa mugabo we. Ndabona wanjye akamwataka, aramwatatse cameraman. Umugabo nava kwizima kubera yamwerekanye kandi amwishyura n'ibintu byose akabimumenyera. Mani mwarekeye aho. Kiza abagabo bawe, haguruka ukiza abagabo bawe. Mani reka nkubwire. Haguruka ukiza abagabo bawe. Uriya mutipe ndamukunda pe. Uramukunda nyine turabyumva. Agira akavuyo kenshi, agira amahane, arankubita. Haguruka nyine ubakize. Haguruka nyine ukiza abagabo bawe. Sinako nagize. Hama hamwe ngo ukosore. Oya, uko ni ukwica umuntu. Wande ko wa mugabo. Hama hamwe ndagukosore. Cameraman ashaka nyuma yo kunywa umugore ashaka no kunywa. Ndabakubita. Umva wanza kunkandira, wanza kumukandira ibintu. Cameraman arimo aramukandira ibintu. Wakije abagabo bawe. Wahagurutse ugakiza abagabo bawe. Nibicana kandi baragufunga. Wakije abagabo bawe. Kiza abagabo bawe. Cameraman reka tubaze abaturage nimba hari ikintu babiziho. Dore mwiteje rubanda abantu bose bahuru. Nimutuze. Buretse bakiranura. Buretse umugore wanyu bakiranura. Mujye mumusangira munamwishyura inzu ubwo muzamubifatanya. Bande basangira sundi wowe. None si bo bose bakujyaho. Bande wowe ukajya mu mwuga. Ariko sha we ninde usanga. Cameraman jyana ibyo bikoresho batabimena ndabona dore mwasigaranye yanigendeye. Dore Cameraman hajemo amabuye. Mani mwaretse. Cameraman jya ujyungana ibyo bikoresho batabimena. Mani mwaretse. Mwaretse mushi waretse. Mukiranura abagabo bawe. Bakiranura. Mwaretse. Mushi waretse mani akaguteka aho yifuza. Mani waretse mushi waretse. Akajya gukubita abashaka ho. Waretse. Cameraman abashaka kumenera mikoro. Waretse mu buzarekeraho mu buzarekeraho. Waretse uri mu biki mbere wahereye. Urampindutse se? Urampindutse mbimenye. Cameraman batangiye kwinubirana. Uri mu biki? Urampindutse mbimenye se? Imbere wahereye uri mu. Batimbura wa babiri se? Utimbura se bande. Arakwanze nyine. Arakwanze. Dore wo yikundi. Yo arakwanze. Ndekura nawe rega ndakura. Mwana wanjye wose nataye sha nuko birangira. Nyine ubwo nyine birarangiye ibyawe. Ubwo ni umunsi umwe wonyine. Ubwo nimba ari wamuriye nako ni iki? Ndagakundaga. Ariko sha. Ubundi wabahondoa nani gisebo rubanda bakose ibintu byose bakose wabahondoa ubundi bisohamagaye itangazamakuru. Tazabyibagiwe. Cameraman ubugabo bwose bwisi busigaye bwimva hano kuntu kari gufora. Karimo karafora. Niko urabona ko ibintu byose bisa yamwishyiraga inzu atekereje nimba amuhaga 10,000 byo ku munsi none ndebe ntago uri bumbaniho. Hajemo n'ibintu byo kwicana cameraman. Ubaye wa kabiri. Nishagashi ubwashize wamijye ubwashize isazi yaje mukurikiye mutanze gupfa. Amayi nkawe. Aho nawe gerageza. Sha. Agerageza urwo. Agerageza. Ndabizi muraje mujyana ibintu by'inzi. Dore ni wowe uteje bino bintu. Ni wowe uteje bino bintu. Ni wowe uteje bino bintu. Dore ibi ngibi byose ibintu byose bizakubeho. Nubundi uko byagenda kose. Nge ntago ari bumbana. Kandi ugize Imana ukabona sheri wawe. Arewe. Ngo ntago umubanaho. Ntago umubanaho. Arewe. Ugize Imana ubonye sheri wawe ngo ntago ari bukubane. Arewe. Mugire mumva mu nzira. Samushi byarangiye. Cameraman. Ubu none cameraman jyana ibyo bikoresho mama. Mwese noneho rero. Ubu mwanzuro urahindutse. Cameraman amakuru njye nzayafata. Njye no kugenda wa mwese none nzayafata kuri cameraman. Ndagenda nambaye. Nsumbe. Genda ujya kuyifata unagira abagabo bawe. Jya gukiza abagabo bawe. Ndadusigarana. Genda ujya kubaki. Dore byose niwo biteye. Wamucaga inyuma ko kikaya yarakwishyuraga inzu. Nawe reka nagashobora. Sinyibutse ibuye. Mayi. Kamerama amushubije mu rugo man. Nagukubitira habona. Hasi ubundi wa mukobwa reba nk'ibintu bawateje bano bantu. Bino bintu bawateje. Abantu bagiye kwicana kandi ari wabiteje. Niko. Iki? Kamerama byagora. Umukobwa arakenyeye noneho sinzi ikigiye kuba. Amahitamo nabi. Amahitamo nabi. Umva. Kamerama umukobwa bose arabirukanka. Nanjye amakuru ndayafata reka njya kureba ibyaba bagabo ukuntu bimeze. Kamerama uhishe ibyo bikoresho batabimena. Dore ngabo bahageze kamerama banguka. Banguka dore ngabo. Dore ngabo. Niko. Aba bantu iza kamera zanyu ngegena. Kamerama. Kamerama uhishe ibyo bikoresho. Batangiye gusubira nkwamo. Wewe mwishyurira inzu none yari yaguciye inyuma. Mwishyurira inzu none yaguciye inyuma. Mani wowe uri kujya he uri kujya he? Waretse nkajya iwanjye. Mubwire. Waretse nkajya iwanjye. Waretse nkajya iwanjye. Yakwirukanya. Waretse nkajya iwanjye. Yakwirukanya. Amafaranga yose naguhaye uzayansubiza. Azayagusubiza. Kandi waragiye no kumwerekana iwawe gusa uzabwira iwanyu gute? Yagiye no kukwerekana we ntabwo wigeze umujyana iwabo ngo bamubone. Umujyana gukora iki se umuntu ufite amahane angana gute? Na yo ibintu byose wakoze ni zero. None yabeshyaga. None ndamwishe. Kamerama ujyana ibyo bikoresho batabimena. Ndamwishe. Uyu ndamwishe. Sha ibi ntabwo ndibona uko mbikiza. Dore kiza abagabo bawe. Uyu ndamwishe. Wandikiye umugabo utanyicira. Kamerama ni danger man, ni danger. Asubiye mu rugo iwiwe. Kamerama njye amakuru ndakugenza yafata paka. Mayi baracyaha. Ako ubundi bibere mwaherewe bimuki. Narakubwiye ngo musubirane dore mwe mwabiteje. Uno mukobwa niwe yabiteje wenyine dore. Kiza abagabo bawe nyine dore intambara uteje. Rubanda dore baba bose n'ibiki byose. Dore we kutaye inzu yawe. Kutaye inzu yawe. Inzu siri tumugore banjyanye. Mani wavanye kamera hano. Kamerama ajyana ibyo bikoresho. Kamerama ajyana ibyo bikoresho batabimena man. Jyana ibyo bikoresho batabimena. Ndayafata amakuru paka. Kamerama bijyane ndabona bashaka kunjye. Muswaritse. Bacyambira. Umuntu w'umugabo mani uzi kurimbwa. Ngo niki? None wasanze ngo niki? Ngo niki? Wasanze ndi. Urimbwa. Ambona nyamabwabwa. Mukanya arakubwira ngo urangiza vuba. Ngo nguki ngagaki ngagaki cyane nyuma y'amafaranga yose naguhaye ngagaki sinzi akantu umvise ubuze ngagaki kintu mvuze mana yo vie bikubanyeho nyine. Kamerama ngwino tugenda ahantu hose. Ngwino tugende. Uwemeye kujyana nawe? Wemeye kujyana nawe? Nkakwishyurira inzu nkemera buri kimwe cyose nkanyigukorera. Okay basi. Dore yagarutse kamerama wowe ujyana ibyo bikoresho batatumenera kamera. N'undi muntu. Ako wamuginga ubundi mbere wakosha. Ndabahondo babiri. Kamerama ujyana ibyo bikoresho. Genda abahondo babiri none. Oya utatumenera. Kamerama. Kamerama jyana ibyo bikoresho batabimena man. Jyana ibyo bikoresho batabimena. Waretse tukagenda tukabikemura nk'abagabo. Mujye kubikemura nk'abantu b'abagabo. Tugenda tubikemura nk'abagabo. Dore ni wateshe bino bintu byose kiza abagore abagabo bawe. Kiza abagabo bawe. Tugenda tubikemura. Mugende mubikemure. Mwumvikane. Nyene ijambo rimwe. Mumbwire ijambo rimwe gusa. Tuma umujinya wanjye ushira. Umujinya se. Kamerama wasa yemeye kujya bose bajya bishyura inzu bazifatanyije. Barabyemeye. Ubundi ni icyakora ntakora. Ni icyakora ntakora. Hageza wageza. Ayiwe gaza. Naga ajya hageza noneho hose. Kamerama bibaye intambara ndayafata paka. Mani mwaritse. Kamerama ndayafata. Kiza abagabo bawe. Kiza abagabo bawe. Ni wowe wabiteye. Kiza abagabo bawe. Ni wowe wabiteye n'undi. Kiza abagabo bawe. Jyana sheri wawe cyangwa se uvuye timisemo umwe. Amuhisemo. Ubwo nyine taha. Urabona bibonye ute? Oya ntacyo sha. Akatari amagara bajya ku isoko bagahaha. Kamerama aremeye. Kimisagara rirarema sha. Arigendeye. Uri muranjyana he wowe? Nawe uramwihakanye se? Ahise kwihakana nyine ubwo ibyo wakoze byose nizere. Ibyo wakoze nizere. Ibyo yakoze se nubi? Kamerama abakobwa basigaye badupfukamira dusigaye turenze tu. Abahungu bose umva ndasuhuza abantu bose bitwa ba Korode. Niko. Uri muranjyana hehe? Mbabarira basi. Reka nigende. Wambabarira. Mwiteje rubanda nyine murabose. Kamerama we bifate byose, buri kantu kose ugafate. Buri kantu kose ugafate. Abakobwa basigaye badusaba imbabazi. Sha ibi bintu ni byiza tu. Impamvu ari gusaba imbabazi se wagira ngo ni iyi? Wamwishyuriye. Ni ukubera ibyo mukorera byose uko bingana. Nimba ari n'akantu kamwe yamuriye wenda wari kwihangana, ntabwo wari kugira intambara ibi. Be wambabariye, babara ntabwo nzongera. Mwaryamanye? Hoya. Ntabwo mwaryamanye? Wapi? Baryamanye. Ntabwo nabyemeye. Baryamanye ntabwo wigeze ubabona. Baryamanye ntabwo wambabariye. Ndeka nigende. Kamerama umukobwa arinze kurira kubera umuhungu. Sha ibi bintu ko maze mbabarira. Maze mbabarira. Kamerama byagoranye. Kugira ngo babarire rero. Byagoranye. Urahamagara nyoko bukwe. Urahamagara nyoko bukwe byose ubimubwira. Mubwire uko byagenze. Kamerama yagarutse. Kamerama ajyana ibyo bikoresho yagarutse. Kamerama ajyana ibyo bikoresho. Azanye amabuye yunganiye kamera kamerama. Uracyahari. Oya basi ndamuhamagara. Akantu kose ugafate, buri kantu kose. Uracyahari. Dore ariko urakora icyo ubunda. Kamerama ajyana ibyo bikoresho. Urabibona utera. Aba baturage basanzwe barwana buri gihe. Barwanye se. Dore ngo bacanye inyuma. Barwanye. Ngo dore ngo bacanye inyuma. Icyo aricyo cyakuzanye. Kamerama uhungane ibyo bikoresho. Icyo cyakuzanye. Uhungane ibyo bikoresho. Abantu basanzwe bapfa abakobwa. Bari gupfa abakobwa. Abantu b'abagabo bapfa abakobwa. Kamerama dore bafashe amabuye umenye ko byagoranye. Uretse gatoya. Ugiye kubakiza. Bapfuye abakobwa. Urabibona ute? Umucamanza. Dore n'umuturage usanzwe abyivanzemo kamerama. Ibi bintu arabikemura ute wewe? Nese wa munyamakuru kuri umuntu w'umugabo urangira ihe nama wowe? Kukugira inama kuko mwakundaniye ntabwo umaze. Ubwo rero uno mukobwa ni waburi kirano. None waje gukora iki? Kamerama ujyana ibyo bikoresho batatu na kamera. Kamerama ajyana ibyo bikoresho. Ndabakurikira nje nako amakuru yose ndayafata. Ndayafata. Kamerama barajyanye none banguka tugende. Garuka. Waretse wanditse mwana waretse. Benga umbabarire. Basi ibintu byose ushaka ndabikora ariko umbabarire. Kugira ngo nkubabarire ubanze umbwire ko utazongera gusubira muri gato y'uriya musore. Kamerama nimba umugabo yanasinze simbizi dore ugurira. Uwo muntu arajya kwihemba umwana waragize ukabura hahingutse. Mani wagiye. Ubwo urumva umujinya umuntu kandi wumva yaramwishyuraga inzu. We nanze. Kamerama jyana ibyo bikoresho man. Jyana ibyo bikoresho. Bara aragutaye none harigendeye. Wowe nashaka Kamerama. Kamerama. Kamerama ajyana ibyo bikoresho batatumenera kameramani. Batatumenera kamera. Genda yafata amakuru paka. Kamerama banguka. Dore aragutaye arigendeye. Dore aragutaye arigendeye. Banza usezeranye ko utazongera gusubira kuri uriya musore. Nuko imbabarira ntabwo nzongera. Tugende. Oje tugende. Tugende. Yemeye kukujyana, yemeye kukujyana. Yemeye kukujyana. Tugende ndakugurira imyenda. Oya nagenda ajya gufata imyenda yiwe nk'abantu b'abagabo nyine. Ntabwo nareka subira hari ahantu. Dore aragarutse kamerama. Bajye he? Ako sha urabona ngenda akavuka ntabwo ndagafuka imvugo rimwe. Okay. Urajya he? Urajya he? Koma na wotota urotota. Kamerama ajyana ibyo bikoresho. Urotota ujya. Urotota kamerama ajyana ibyo bikoresho man. Jyana ibyo bikoresho. Okay, basi wambaye imyenda yanjye. Umugabo bamutaye dore ngo urahepfiri. Dore bamutaye yacitse intege. Umva sheri. Kamerama buri kantu kose ugafata. Ndabona basubiye muri rwa rugo. Umva genda kubabariye. Ariko uzongera gukora birabiye. Umva tuzabonana. Mugende ujye gutora imyenda. Cyacu maraze kirayi. Yes, we wari wijyanyeyo. Okay, nawe wamvuye. Kamerama ajyana ibyo bikoresho man. Jyana ibyo bikoresho. Undi mwakwico gikamera. Kandi ari we wijyanye. Ujye gutora imyenda. Kamerama banguka turebe n'uburyo biri bugende wa mugabo turebe ko bamucika. Mani, fana cyo kamera hano. Kamerama we hunganiye kamera batatu me. Banguka tugende gake gake. Banguka tugende gake gake kamerama. Kamerama banguka. Buri kantu kose ugafate. Kamerama banguka dufate ibintu byose. Kamerama banguka banguka. Kwiyuga mwana. Kamerama bagiye kwiyuga. Kamerama bagiye kwiyuga. Musabanye imbabazi se. Musabanye imbabazi. Ngiye guha imyenda. Besi nakosa. Kamerama aje kumwaka imyenda. Aje kumwaka imyenda. Mureka atore imyenda yiwe rero. Imyenda yiwe bundi uzayambara. Imyenda si imyenda nyimuhamwe. Ntayo muhaye none. Nese imyenda irayigumana ngo ikumarire iki umusore? Ikirego ku kagari. Ikirego. Kamerama avana ibyo bikoresho mu nzira mwana. Nese imyenda irakumarira. Wamujyanye si imyenda ukayerekana uzamugura iyindi. Okay, ngo basi ndakwinginzemo imyenda yawe. Wingingana. Wingingana. Muhereze imyenda yiwe twigendere basi. Wingingana. Wampaye imyenda yanjye. Wingingana. Wampaye imyenda Ntayo nguhaye, ntayo uzayambara. Okay, ngo basi ndakwinginze. Uri kubona abantu buri kuncisha inyuma. Abanyaka atari ku manywa y'ihanga. Abantu ntibabirebaga. Mama, byagora, mama. Ntibabirebaga. Uri kubona umuntu umwa mwacanye inyuma. Sheri wambabariye. Nta soni. Nese ubundi Umukobwa ageze hariya kamerama. Umva nkubwire rero sheri wanjye. Sibyo? Umva nkubwire, tega amatwi. Kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo wowe. Nubundi byanze bikunze niyo nakubabarira. Yakuririye umwana byakubabaje. N'ejo wazabyongera. Ntabwo nzongera. Nari umwana wari uhari. Ubundi Kamerama, vana ibyo bikoresho mu nzira, ma. Uwo mwana ubwanjye wamuha. Ubundi Vana ibyo bikoresho mu nzira. ubwo nese ubundi wamuretse aho. Umva sha. Reka buriya rero utarakubitwa n'umugabo utarisagira ngo wari wakubitwa n'umugabo Wandekeye umugore. kadukemura Byose niwe wabiteye. Kadukemura ibintu. Byose niwe wabiteye. Kadukemura ibintu. Komeretse imyenda yanjye nigendere. Byose niwe wabiteye. Ntayo. Ariko se Sheri, mvuga icyongereza. Kwari ukugira ngo nkugeze hano ubone uko usigarana na kano gasore. Ngiye kukubabarira nyine mva nkubwiye. Ngiye kukubabarira. Ngiye kukubabarira buretse. Kamerama namubabarira. Ntabwo nakubabarira sha. Aragutaye nyine. Aragutaye. Kurikira amabese. Kurikira wowe. Kurikira. Wari umugabo wanjye utishije Musigarane nyine. mukurikire wanyihakanye ku manywa. Oya musigarane. Musigarane. Oya subirayo. Musigarane. Kamerama asubiyeho none hagiye kumwihomaho kandi yari ari kumwanga. Kamerama buri kantu kose ugafate ma. Ntabwo ari wowe wanyihakanye. Uzapfukamire Yesu. Yendi Yesu. Oh kamerama byagoranye baze kwihoma ku muntu bikarangira ugiye kumusaba imbabazi. Reka nkubaze. Ubu se uri kubona uraramutaye, uri kubona ari bugihehe. Uri kubona ari bugihehe. Kamerama ariko sinakubwiye kuva kare se ngumbwira ijambo. Uri kubona ari bugihehe. Ijambo ry'urukundo ariko. Vuga ijambo ry'ubwiyunge, vuga ijambo ry'urukundo. Kameramani ndabona byagoranye tu. Ngaho gera hino ubwo muri bukingo. Yo mbere hose se di. Urahita umusigarana ubwo nyine uramusigarana. Oya shaho ya. Uramusigarana. Uramusigarana. Ariko kanguha imyenda ugiye. Nese ubundi ajya hehe? Uragenda nyine none se ko wamwihomye nyine ubwo urasigara ngaha cyangwa ugenda ujye sinzi kuri bubigenze ubwo. Kamerama wasagiye kumuha imyenda yonyine. Umwenda suyu umwenda waremesha. Ngaho cyaho ugenda. Sha ibintu ndabona byabuze gice kamerama. Twigendere. Byabuze gice bizakemurwe n'ibindi byose byanze. Cyakora abakobwa b'iki gihe nabo ibaze kuba umukobwa umwe ateranya abahungu batatu. Ibintu si ikibazo kamerama. Ni ikibazo cya danger man. Mwayi nkawe. Oh. Atangiye kwambarira aha ngaha. Se burari bugiye kamerama. Ndakwemeje nyine. Ubu nyine abaye ikirara birarangiye. Nuko burye birangira, nuko burye birangira. Oh. Semana uri kubona ari bujye hehe? Manu ndagiye wambabariye. Urambaza aho ageze yabanje kukugisha inama se. Oh kamerama nubundi byabuze gice reka twigendere. Byabuze gice umugabo yaninge reka twigendere. Umva. Oh. Wenda wasanga ukeneye imperekeza. Aranamuherekeje. Iyi niyo mperekeza ntawe. Kamerama ntabwo imperekeza y'amafaranga se reka. Wambabariye. Sohoka toka. Umva nanaguheka ariko ugasohoka. Kamerama twigendere natwe. Twigendere. Aka twigendere. Kamerama sura umukobwa bura bizagenda utera. Niko mukobwa ngo buri bujye hehe? Mani waretse kunsakuriza nawe. Ubu uri bujye hehe koko? Sha kamerama byabuze gice reka twigendere natwe. Bizakemurwe n'abandi. Sha ni danger tu. Ega abakobwa b'iyi minsi we. Nta n'amafaranga bamuhaye. Nta n'amafaranga bamuhaye mwirukanye. Oh sha. Ni danger. Abahungu natwe dusigaye turi abagome. Turamwanze burundu. Turamwanze kweri. Reka dusoze twitare kamerama. Katinga twigendere kamerama.